Chiriku binyama muzara wacharaza papa waramutse nako wiriweho naho urabeho ndabibona se wa mesiri uri kuri kimwe hano papa naje nyine gukubura igikoni kirasa nabi ndabibona nose niki kiri mu mufuka wa mbonye ushyira mu mufuka papa nimbeba nako ni kinyenzi ni giryinzoka ko bishimije ko mbuzima bwanjye ntari nabona giryinzoka banzereje ni none ndere mwana wa papa nyine iba birebeka giryinzoka iba rimeze nk'ifi ibashyizemo amazi ibanzizane nyine tubanze turebe papa cyapapa kiraza rata papa ntabwo ari dukasa duha igi ry'inzoka ngo nituryereke papa none papa ndi kubona ari kunisaba ngo nimwereke nibyo cyemera ibyo kitazi ngo nibyo ese ubundi kamaze njye koza ibyombo garuka hano waruzinguwe papa mbwira ni ryari igi ry'inzoka ryigize risa nk'ifi bw'isukuri papa uri kumbabaza nyine nanjye nkubwiye ibyo nzi kuko ni dokasi rwose waduha igi ry'inzoka ngo nyine ariko yego kibura ibyo kuvuga ngaho nta kibazo wowe banza n'igi ry'inzoka maze ndirebe mfuka amavuba maboko hejuru banzuza n'inyogi yewe mwana ndagusize iki kimusiga mu bibazo ziba wacyana uzi iby'ikinwa cyawe nzongera kukubona uri kumbeshye gutyo urumva nzagufata nkate mwo bine nzakwica nk'umukozi w'ibyaha kigoryi gusa kirabira muzajye yitotomba gifata inyama kirayinaga kirongera kirakongeza kirongera kirarira aha igi ry'inzoka riri he nyine papa hari imbeba ihanyuze iraritwara ngo yari igiye kureba murumuna waryo imbeba yemerera kujya mu mufuka wawe rwose si wambwiye kuzamura amaboko nanjye nakomeje kuzamura amaboko irazira ryibe